بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. دوتانجيزينا يا الله سبحانه وتعالى برنا بريتوم الشيميرا كوري بولي نيما يوسي نيبجيزا بيوسي بيتوجيرا هو بيفويوه mana nyagasani tugusaba yuko wahundagaza amahoro n'imigisha ku ntumwa yawe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, we nabi we n'abasahaba be n'abandi bose bazagira ikirenge muri icyo cyabo batubanjirije beza kuzageza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko natwe yadushyira muri abo ngabo beza. Dukomeje isomo ryacu rigendanye na asma'ullahi alhusna, amazina meza ya Allah subhanahu wa ta'ala, aho tugenda tureba amazina y'Imana rimwe kurindi ukuntu kuri kwa aya, aho Allah subhanahu wa ta'ala avuga ati walillahi alasma'ul husna fad'uhu biha, ndetse kandi Allah subhanahu wa ta'ala ni nyiri mazina meza, ngaho mumusabisha ayo mazina ye meza. Bityo Allah subhanahu wa ta'ala niwe nyiri mazina meza kuruta ibibaho byose. Ni nayo mpamvu y'umuyisilamu yifashishije amazina ye asaba Allah, yifashishije amazina y'Imana ayisaba, bigira imbaraga cyane kuba ubusabe bwe bwakwakirwa byihuse. Ayo mazina y'Imana rero umuyisilamu agomba kuyiga kwanza akayamenya, akamenya n'icyo asobanuye, akayifashisha mu gusaba Imana, hanyuma n'ibisobanuro byayo bikamuranga mu buzima bwe n'ibikorwa bye bya buri munsi akora. Izina tugezeho ni izina rya 21 mu mazina ya Allah, ari ryo Al-Alimu Al-Alimu Allamul Ghuyub. Aha ngaha narivuze mu buryo bugari, ariko rikubiye mu busobanuro bujya kugira aho buhuriye bwose. Imana yitwa Al-Alim, ikongera ikitwa Al-Alim, ikongera ikitwa Allamul Ghuyub. Ibi rero bisobanuye iki? Al-ma'na, igisobanuro cy'iri zina, alladhi ahata ilmuhu bidh-dhawahiri wal-bawatin, ni ukuvuga ngo ubumenyi bwa Allah subhanahu wa ta'ala ni ubumenyi buzungurutse buri kimwe cyose, yaba ikigaragara ndetse n'ikitagaragara. Imana izi ibigaragara byose, izi n'ibitagaragara byose. Wal-israru wal-i'lan, ndetse Allah subhanahu wa ta'ala zi ibikorwa bwihishwa, azi n'ibikorwa ku mugaragaro, byose Imana irabizi. Fala yakhfa alayhi shay'un min al-ashya', Allah subhanahu wa ta'ala nta na kimwe kimwihisha icyo ari cyo cyose mu bintu byose byari byo byose. Nta na kimwe wakora ngo Imana ibitakubonye, nta na kimwe wavuga ngo Imana ibitakumvise, nta na kimwe gishobora kubaho ngo Imana ibitazi yuko cyabayeho. Ya'lamu ma kana, Allah subhanahu wa ta'ala zi byabaye byose mu mpitagihe, kuvisi yabaho na mbere yuko inabaho, Allah arabizi byabayeho byose. Wama huwa kainun, Allah subhanahu wa ta'ala zi nibibaho kakanya byose. Wama sawfa yakun, ndetse nibizakomeza kubaho mu myaka yose iri imbere, Allah subhanahu wa ta'ala arabizi. Ubwo rero nibwo bumenyi bw'Imana buri mu zina Al-Alim Al-Alim Allamul Ghuyub. Iri zina rero ni izina ry'Imana rigaragaza ko Imana izi byihishe, izi bigaragara, izi byabaye, izi biri kuba, izi bizaba, nta na kimwe na kimwe kibaho uretse yuko kiri mu bumenyi bwa Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Wurud, reka turebe rino zina ryaje muri Qur'ani kangahe. Warada ismu al-alim, izina al-alim ryaje muri Qur'ani inshuro 157. Izina al-alim ryaje muri Qur'an inshuro 157. Amma ismul alim, naho izina al-alim fawarada, ryo ryaje muri Qur'an inshuro 13. Ryaje muri Qur'an inshuro 13. Wasmu allamil ghuyub, naho izina al-alla cyangwa se izina allamul ghuyub bisobanuye ngo Allah zi ibyihishe, niwe mumenyi w'ibyihishe bitagaragara. Fawarada 4 marat, ryo ryaje muri Qur'an inshuro zigera kuri enye. Al-alimu rero bisobanuye ngo Imana ni umumenyi ku rwego rwo hejuru kuruta abamenyi bose babaho. Al-alim nabyo bisobanuye ngo Allah ni umumenyi. Hanyuma allamul ghuyub bisobanuye ngo Allah niwe uzi ibyihishe byose, mu gihe nta n'undi ubizi uretse Allah subhanahu wa ta'ala. Aya mazina yose rero kwa atatakubiye mu gisobanuro kimwe yaje muri Qur'an. Yaba izina al-alim ryaje inshuro nyinshi cyane, inshuro zigera kuri 157. Naho izina al-alim ryaje muri Qur'an inshuro
شمينيشتو نهو إزنا علام الغيوب بساني نقول الله زبيه شيء بتجرى جرى رجاج مري قرآن إنشرو إني لكتور لزم مري آية زمان كما يا مزينة مري سورة البقرة آية جنة شمينا قتان الله سبحانه وتعالى رفزتي إن الله مكري الله واسع عليم مبيكري الله سبحانه وتعالى نيوي نيرو من يوغري wigera kuri buri kimwe cyose nuga ngo nta na kimwe gishobora kubaho uretse yuko ubumenyi bw'Imana buba bukizi ndetse ni nawe nyiri impuhwe zigera ku biremwa byose wasi'a nuvuga ngo ni wasi'ul maghfira Imana niyo nyiri impuhwe ngari wasi'u ar-rizq Imana niyo nyiri amafunguro magari atagira aho arangirira Imana niyo wasi'ur rahma niwe nyiri imbabazi ngari naho kandi Imana ni alim niwe mumenyi kugego rurenze urumva ko muri iyi aya haje mizina alim naho muri suratu al-an'am aya 73 Allah ravuga ati alimul ghaibi washahada Allah subhanahu wa ta'ala niwe mumenyi wibitagaragara ndetse akaba ari nawe mumenyi wibigaragara urumva ko ari mizina alim al-alim yuruni zina mu mazina ya Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma izina allamul ghuyuba imana niyo mumenyi wibyihishe cyangwa bitagaragara byaje muri Qur'ani suratul maidah ayijana nikenda ho Allah avuga ati innaka anta allamul ghuyuba mukuri ay Allah ni wowe mumenyi kubitagaragara aya mazina rero yose yaje muri Qur'an aya mazina yose yaje muri Qur'an izina al-alim izina al-alim izina allamul ghuyuba yosina mazina ya Allah subhanahu wa ta'ala agaragaza impwezi agaragaza ubumenyi bw'Imana bugari buzi buri kimwe cyose uko cyaba kimeze yaba ari kihishe n'ikigaragara yaba ari cyabayeho yaba ari kiri kubaho yaba ni kizabaho wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.